Kugira ngo nkubaze se? Ngombwa kugira ngo nkubaze ko abavandimwe nza mu iwanyu nk'iki nzu umperezida aho bari abavandimwe. None tugeze ku irembo, wambwiye ko ufite abashyitsi. Yego, ndabyemera ko wabwambwiye. Ikindi, tugeze ku irembo, tuyu ni musaza wanjye, ni mubyara wanjye. Abo basize ko turamwumvikana ko ari mubyara wanjye cyangwa musaza wanjye. Kuko nari nakubwiye ko mfite abashyitsi. Ibyo nese mbishaka rero, mubyara waza hari gute utabimbwika? Ariko ubu ni ukuvuga ngo nta kantu ushaka kwereka ganira na madamu. Baganiriye. Twaganiriye, turavuga ko tubereke hari umutungo mfite hariya. Umutungo? Nagira ngo mbereke. Wowe twereke. Noneho uyu nawe ngo ni umworozi, ntacyo byaba bitwaye, utwereke. Urabona, tugende bereke rwose. Ujya. Nta kibazo rwose, dore. Ngwino utwereke. Mwabwamwe mwese muri bamwe, Besire.